Kera habayeho umugabo akitwa Sakindi ashaka umugore. Igihe umugore atwite, Sakindi ajya guhakwa ibwami. Umunsi wo kubyara, imvura iramukira ku muryango. Umwami w'icyo gihugu aza kugama, agera muri urwo rugo, wa mugore nyirarwo ariho abyara. Umubyeyi amaze kuruhuka, impundu ziravuga. Umwami arabaza ati, izo mpundu ni iz'iki? Baramusubiza bati, nyagasani utuzaniye umugisha, umugore wo muri uru rugo arabyaye. Umwami arabaza ati, umubyeyi abyaye iki? Bamusubiza batabanje kwitegereza neza bati, abyaye umukobwa. Imvura irisa, umwami arataha. Ageze iwe abwira Sakindi ati, size umugore wawe amaze kubyara umwana w'umukobwa, namara gukura uzamunshyingire. Sakindi amaze gucyura igihe arataha. Ageze iwe abaza umugore we ati, harya ngo wabyaye umukobwa? Undi atoya, nabyaye umuhungu, barabishya. Bukeye umwami yohereza inka ngo bamurerere umugeni. Sakindi abwira umugore ati, tuzabigenza dute ko umwami azatwica namenya ko twamubeshye? Kuva icyo gihe umwami yabuguzaga n'abagore be, akababwira ati, mbice mbiharire barusha Mutamu wa Sakindi ufite amaso nk'ay'inyana. Amaze kubigira kenshi, abagore baza kubaririza uwo Mutamu wa Sakindi uwo ari we. Baza kumenya uwo ari we, kandi bamenya ko Mutamu wa Sakindi ari umuhungu. Umwami yongeye kogeza Mutamu wa Sakindi, baramubwira bati, barakubeshye, Mutamu wa Sakindi ni umuhungu. Umwami yimuyobeye atuma kuri Sakindi ati, igihe kirageze cyo kumpekera, uko angana kose uwo mukobwa mumunzanire. Sakindi abuze uko abigenza, abwira mushiki we ati, ejo mu gitondo uzaherekeza umwana umujyane ibwami, tuzarebe uko umwami abigenza. Ntatatwica nta kundi turi bubigire, hasigaye n'ah'Imana. Bwarakeye umwana bamushyira mu ngobyi, baragenda. Bageze mu nzira, nyirasenge ahagarika ingobyi, yambaza Ryangombe ati, Ryangombe rya mama, uyu mwana wamumpinduriye umukobwa, azaguhigura intango. Arategereza, Ryangombe ntiyagira icyo abamarira. Bakomeza urugendo. Bageze imbere, arongera ahagarika abahetsi. Noneho yiyambaza Rurema-nkwashi. Rurema-nkwashi nayo ntiyagira ikimumarira. Baragenda, umugoroba ukubye bahagarara ku gahuru kari iruhande rw'inzira. Nyirasenge wa Mutamu aragenda akicaramo, yambaza Imana Rurema agira ati, Mana y'u Rwanda, Mana y'abakurambere bacu, Mana yirwa ahandi igataha i Rwanda, dutabare tugeze iwa Ndabaga. Maze kuvuga ayo magambo, asubira ku ngobyi, asanga Mutamu yahindutse umukobwa w'inkumi w'akataraboneka. Nuko bakomeza urugendo bagera ibwami. Bahageze baravunyisha, umwami ategeka ko babinjiza. Ingobyi bakayurukiriza mu nzu y'ikambere. Hanyuma umwami arasohoka ati, nimushyire ingobyi hariya mu muryango ahagaragara, mwese muri uwo muntu tugendereye. Ubwo yarazanye inkota ye, yibwira ati, ninsanga ari umuhungu ndahita nyimusogota. Abahetsi bakura Mutamu mu ngobyi, bamuzana uko yari yakitwikiriye ikirago, bamugeza imbere y'umwami. Umwami abehuraho ikirago ku ruhande rwo hejuru, arabuka imoko y'ibere ry'umukobwa, ahita yongera gutwikira ikirago. Nuko abwira nyirasenge w'umwana ati, herekeza ikirago cyawe mwinjire imbere mu nzu. Umwami ategeka ko bazana inzoga bakazimanira abahetsi ba Mutamu. Nuko arinjira, ageze mu kirambi cy'inzu aramukanya na nyirasenge wa Mutamu. Hanyuma ahamagara umuja w'ikambere, azana imyambaro yo kwambika Mutamu, bamukura muri cya kirago yari yitwikiriye. Nuko umwami aramwegera, aramuhobera ati, urakaza neza amaso y'inyana. Iryo joro ryose umwami akoresha umunsi mukuru w'ubukwe bwe na Mutamu. Ba bagore b'umwami bari barumvise ko Mutamu yari umuhungu, babura aho bakwirwa, bemera kumubera abaja nk'uko bari barabirahiye uwo mwami, bagira bati, usanze tukubeshya, yari umukobwa. Bwarakeye nyirasenge wa Mutamu amusezeraho agira ati, ndatashye ngiye kuvuga inkuru nziza y'uko wabaye umwamikazi w'igihugu. Nyirasenge wa Mutamu ageze imuhira, asanga barihebye biteze gupfa. Ababwira inkuru nziza ibamenyesha ko Imana y'abakurambere yumvise isengesho rye, Mutamu ikamuhindura umukobwa w'ikizubazuba. Nuko bose bashimira Imana itajya yirengagiza uyambaza.